Esse se ovo alla Nelly in da come dici? Cucchiaia che dovete! Ma ci sono una cucchiaia! Non è che può fare la voce, tengo... Quando voglio se ci aspetta c'è tempo ah non tu mi dimmi se bisu bisu Bisù, bisù, tanti, trovo su già tanti anni. Hello come sa guys. va come sa va là Nande. Și mă plac la ghese, cum a tita Oh, pe el, yeah, mă Nande, refer. ad. Yeah, no, Haide. Paris. La mama? Ei, Mama la no, trovo mama. su. Ei, la mama, nu aci, nu aci. Ei. Hello, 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 amaculu. Amakuru yo kwirirwa miriwe mute twaba suhuje mu izina rya Abiden Show Izina rya data wa twese abagore n'umwami mu babahaye mutwe. intebe niyo mpamvu ntacyo bitwaye kuvuga umugabo ataravuga Eh, oya, hagarara dutangize. Rero abakunzi ba Abideni Show turabashuhuje. Oya, ndi bari ibyo ngibyo ndamwumva. Ariko ntacyo mwimirijwe imbere gaho uko bisa. impamvu nyanya nabivuze ntacyo bitwaye kuba navuga urumva ntacyo pe hari icyo bitwaze Aha. guys niba uri mushasha no kuri Abiden Show wibuke kujya gukora subscribe kuri Abiden Show usharinge video zacu likinge urumva ujye ukomeza kubana nyine n'umuryango wa mama abi na papa abi abi na Aiden na Kandi Lota nanone Lota yongeye umuryango wande si wawe nge nkazi inyuma umuryango wanjye aya ntago iyi Ok, ngaho. introduction turayisubiramo Turabikata. uvuga ngo umuryango wa papa abi n'uwa mama abi Umuryango wacu nyine. wacu Umuryango wacu. noneho wanze mbese kuvuga papa abi Kuki mbere satamba mbazi? We mumeze mute? Dada ringa vuga da. Abagabo reka tubahasubiza. Wabirangije ndavuga Reka iki tubasubize agaciro kanyu. se Reka tubasubize agaciro kanyu. Ese biba bivuze gusuzugura? Biba bivuze gusuzugura? umuco nyarwanda Umuco nyarwanda. No mu muco w'ahandi. rero hari sometime nyine ubona ahubwo karimo gusuzugura Ari Ubu gena ukabona ntawe ntacyo byo. bitwaye Yewe, no kona ntacyo ke bitwaye. ku rundi ruhande ukabona ntacyo bitwaye ariko nanone nkibonye nyine wenda tuzi bavuga ko umugabo ni umutwe w'urugo N'umugore. akaba umutima w'urugo none umutima uvuze mbere y'umutwe gutereye sometimes biba bihengamye niyo mpamvu ari byiza kuvuga abavanze Dukurikije Bibiliya. ariko noneho Ako ntacyo bitwaye. turibuka Wavuga mbere yavuga. igihe twe twagiye tampere cyagiye muri bira by'akazi uribuka ko aba iyo bavugaga ngo abantu bivuge ubundi abagore baragurukaga bakavugira abagabo Bakavugira abagabo. none ndaje ndakunoje ndavuga ati wa mushenzi ntigira ububanza ntigira ibuvuge Uzi kunyibukije ako kantu. Uranyibukije ako kantu pe. Wabonaga ukuntu abazungu bahaguruka akavugira umugabo ngo ndi kumwe n'umugabo wanjye. ngo nitwa Nuza ngo uyu yitwa Dufite Nuza abana bangana, ugasanga umugore niwe ugiye kukwivuga nyine kuvuga iby'urugo rwe. Umugabo yicaye kandi akamureba akamusekera. Ako wa mugani nayo mpamvu. wabonaga bijunjamye Nayo iyo mpamvu ahise uhaguruka. Papa mbari amitokomba rero ati njyewe sha. Njyewe umuhungu wa. umuhungu wa Franz Pashar utavugirwamo Mbona hano kuvugira. iyo hano araba Hano mba wadagisha nayoboye. ariko ntajyanze nka kuyobora ndiga bya bibi ndiga bya bibi ndiga umva gusa kuza tugera mu rugo ndakwereka tuzi kuvugira hanze gusa tugera mu rugo
twagera hanze mwirwa yatuyobora n'utwa twinjiye mu nzaka ari ngiyobora ugafata imihini ngwarya ako kandi muri kukumva we ugahita ufata ingoni ngwarya ugasubira mu byabindi ugasubira mu byabindi wavugiraga hanze noneho ikigabo kigenda gitangira ngo ngo nacitswe ngo mbabarire ngo nacitswe ngo dusubireyo nivuguruze nabaye nkaho ndi wa taxi nabaye nkaho ndi wa taxi umwe n'ubundi wambariye za nkuruze ya abasheri bumeze mute muri kubona rero twe turi kwiyakira turagumya duhane cheers cheers ako se ikiganiro turagishobora ntacyo dushobora uyu munsi aga turishimye kandi noneho hari ibintu byinshi biba bishimishije umuntu nanga umuntu aba yibuka kumva yishimye ariko uyu munsi nibwo twizihije isabukuru yabo nyine murumva twakujije nangwa twashaje maze kugira imyaka ingana imyaka ejo nayishize muri ka kamashini kabara nkaho ndakaraturitse ariko imyaka uzi ko isigaye yihuta bibaze ko abi nyine agize imyaka irindwi aka kanya uri kureba nkabona ari nk'ejo bundi ndi kumubyara nangwa se ari kuvuka rwari urugendo rutoroshe ariyo mpamvu uze tukanicare mbaganize mbo umukobwa wanjye yagize imyaka irindwi nukuri mbishimira imana cyane aho igejeje irenda yishimira kandi nyine yarakoze kuduhereza umukobwa mwiza witwa bi si mwiza rata ni mwiza ariko nta mwana ujya uba mubi bajya bavuga ati nta mwana uba mubi gusa nyine ababyeyi bose ahantu muri umva ndabasuhuje umuntu wese wumva nyine ko yanyuze hari ahantu nyine ndamusuhuje kandi wenda n'utarahagera cyangwa se n'utarahanyura wicaye utegereje nyine imana izamufungurire aho hantu uri kuvuga ni kwibaza mu soko ni mu ndege nyine umubyeyi mbese utarabyara umubyeyi utarabyara utarafatwa n'ibisi oya hari umubyeyi hari umuntu uba warashatse ariko wenda ntagire amahirwe yo kubona urubyaro hari n'undi rero nawe usanga wenda aranatwise ariko ntago umwana bibaye ngombwa ko aboneka akaba yavamo se rero umuntu wese nyine wagize wenda buriya buribwe bwo kumva kubona umwana twise umwana amezi icyenda abona umwana ageze haravutse nyine uburibwe ducamo umva bajya bavuga abantu babaze ko ntago bubyibise ariko nyine umuntu uzigise nyine niyo mpamvu umubyeyi yagututse ngo umubyeyi ugutuka nawe arakubwira ngo urakabyara ugututse neza ugututse nabi uzabyara urore ngo uzabyara urore akanakubwira ngo urakabyara nawe akabwira uzabyara urore kubyara rero ntabwo sinzi wenda abagabo mubyumva gute ariko sinzi abagore banza tubyumva neza neza cyane kuko twebwe nitwe duheka nitwe tuba dufite iriya nda urumva kuva ku kwezi kwa mbere kugeza ku mezi icyenda noneho tukanagira n'uburibwe bukakaye turi kubyara uretse mwebwe kuba mwahagara mukarebera n'ubwoba bwanyu ni iki ugasanga n'umwe arakubwiye ati ntago naza kureba biki genda ubanza ubyare nzareba warangije mbese biracyabaho keretse ushaka intambara umugore yajya kubyara mutajyanye hari abatabikora ariko ntago ari byo mu buryo bwiza ntago ari byo ntago ari byo byo kujya niba warabashe kumutera inda ugomba no kumuherekeza kugeza cya gikorwa mwatangiye kirangiye hari nk'abagabo babitinya bakavuga ngo bahahamukiramo ngo ntago yabireba ngo n'ubundi ngo hari igihe aba yarangije kubyara bajya mu gikorwa ugasanga bimuteye ubwoba nibyo ari gutekereza
maze yatekereje ko umwana aryamye hirya ku cyumba cyo hirya kujya ajya gutekereza iby'ako kanya, nyine kandi ariko byashize. we mumbwiye ari abagabo nyine ngo batajya baherekeza abagore babo kubyara, ariko njye ntekereza mbo nta zindi accident zabaye, wenda ngo mbyare udahari se nangwa se indi mfate mbe nabyara nyine bitunguranye uhari. Umugore wese nyine uzi ko afite umugabo namwifuriza kubyara umugabo wamufashe akaboko ari kumushima mu mutwe amubwira ati ihangane umwana araje, nyine ukabona muri kumwe muri urwo rugendo mbo ntago bari kumva ubwo buribwe, ntago bari kumva ubwo buribwe, ariko njyewe ndabibona mbese njya mbibona ubwo bugufite banzi iyo ndize nawe urarira Oya, invention kuri ya kamera. urarira urarira iyo umwana aje urarira Umwana aje, mbona ntabwo ndira ngo amarira aguye, ararira ariko arije agwira mu mutima, ama ndi kuvuga ati yoga, ahita aje arira ngo yo ngo ngo yaka. yaraje ngo ni umwana Nka, noneho ndi kwibuka, kano gakobwa nyine kaza, ubundi urabizi byari byabanje kugorana. Noneho ntangira kugira ubwoba batangiye kuvuga ngo barakubaga. Tekereza uzi ikintu cyahitaga kiza, utekereza ko kuri muri Afurika bakubaga, noneho inkovu isigaye ukajya ubona ni uruntu rw'uruhoro mbese ari nk'umuferege. Ariko ibyo ntiwatinyaga, udatinyaho ndapfa ntere. Oya, kubera ko babaga bavuga ati turakubaga, naha kandi hano mbizeye, navuga nzi ko barakubaga uve, ariko natekereza urwo runtu rw'uruhoro uzaba ufite kundi. Mwumva nyine ndahangayitse, ariko mbonye umutwe mbona irende, Abonye umutwe abona irenga ari no kurenga numva kuraje iraje, ahubwo nisigira kugira ngo ajya ndamurenge. guhengereza Ariko niba koko ndahise kubwira ese mushiri we ngo pushi ngo ni umwe ngo ngo afite n'amarenga irenga. n'amarenga ikintu yarebaga n'umusatsi ngo afite irenga afite irenga mu gihe njye umwana wanjye igihe mugeraho umva mureke mbanze mbaganize urugendo rwa Abi mbaganize urugendo rwa Abi tutaragera ku ibyo bintu nimureba ikintu njye nihutiye nk'umubyeyi ntabwo biza abandi babyeyi mwihuta muri kureba iki, ariko papa wawe yihuta cyane no kuri Aiden ariko avuze irende umusatsi wararebye cyane, mu gihe nkanjye nihuta ndi kureba ko ingingo zose azifite amano aruzuye intoki ziruzuye ameze neza. Nanjye nuko Oh yes. mbese nkibona umusatsi ngo uraje njya ku matwi nkamanuka ku maso izuru umunwa, urumva ahita amanuka hepfo ayamfasha ugahita najya kureba ku dutoki. Cyane reka mbabwire urugendo rwa Abi rw'indaye n'inda nyine yambereye niba ari uko ari n'iya mbere nta kindi kintu nzi rinda isekeje yarinda isekeje ndabyibuka umunsi wa mbere bise byaramfashe noneho njya kwa muganga ariko nihutira kukubwira tujya kwa muganga tugezeyo baratugarura barambwira ati ntagira ise biraza neza bake anza atari biri afa numvaga nunda n'utuntu turi kurya abantu ariko akunda kwikanga None ko hatabaje nk'upfuye ko nari ndi kuribwa watabaye umushiri we ngo tugende ku kiye kubyara ko nari ndi kuribwa yatinda no kwambara bikaba intambara zitavuye mu nzu. Aho nari ndi kuribwa aho nari ndi kuribwa ahubwo ku bise bya kabiri Waranambeshe nka mazi yaje kandi ataraza. Mbese nari nyazi ukuntu nanjye ndi feke ndabyumva numva ngo amazi Mbese yaje. wari uyazi uretse kuyumva Ariko ofete umuntu wari wambaye byibuze wagombaga no kuvuga kubona ati wenda ipantaro hatose yatose cyangwa ntabwo nibuke neza. banza narumvaga amazi yaje nkagira araza akagwa mu nda n'ubutwe ukabyumvira mu nda ko amazi ariho yamenetse umva rata we inda ya Abi yabaye inda isekeje nyine ariko nyine n'urugendo rurerure pe urumva gusa nyine mbishimira Imana hanya ugejeje kuba byo nyine ikiturinze ikirinze nabi kuri n'ishimwe rikomeye kubera ko urumva ubwa kabiri igihe batugarura dusubiye bwa kabiri nge ndabyibuka nk'ibyabaye twasubiyeyo noneho dusanga ako turi ngiye gusubira nyine ubwa kabiri bisebyo ngiye kumfata baduciye noneho ngiye gusubira kwa muganga ibise byaje noneho byabanje kumfata ndi mu cyumba nari ndi mu cyumba cyo hirya ngumya ndizungurukaho nanga kubyutsa banza wari uri gukora amajoro baba gukora amajoro nanga kumubyutsa nizungurukaho nizungurukaho mu cyumba noneho biranga biranga ndaza ndakubwira banza twari dufite na
sinzi umwana twari twararanye, Emile. twari twararanye umwana Emile. Noneho ubwo rero tujya kubyara Yera, kujya kubyara mwa bantu mwe, njye hari ibitaro ninjiyeho nyine mu mujyi witwa Espoir, ni nk'iki gihugu cya Finlande, bitewe n'uburyo naribwaga. Noneho ntangiye gukurura uburyo umubyeyi kubyara kabona ni ibintu biri hatari, nkabona ndapfa, ariko ndabyibuka nagiye nyira ku byo bitaro, nabonye ikintu cyari kiri muri njyewe numvaga ntazongera kugaruka. Kugira uteze Kabona nyine ntago nzagaruka ndi muzima, numvaga niba ngiyeyo ndagiye, sinabikubwiye. Ubwo ni nda abi rero shaho mwe abantu mu yarangiye ndasiyandi yarakuriye mwa indabi yarandiye hahandi nageze aho mbura sibungu mbabwira iki umunsi wose nijoro nijoro n'undi munsi ariko kundi uko nguko ni ukugira ngo bigende ute bari kumwe iki ni biriya bishinge bituma indi ntagira bituma ntaribwa cyane ahubwo njye navuyeyo barambwiye ati ni bibi nyine nagiye kubyara bambwira uburyo ari bibi sinzabikoreshe bla urumva ibyo bintu ngenda mbizi noneho ngeze bajya bambwira ngo bampe ubu ikinini nyine cy'uburibwe umva nkabyanga nkavuga ngo yandihangana kambwira ngo maze gufunguka ngakanga kangaka nkagumya tubakuzaniye ikinini oya umunsi urira ndikunda buracya ndikunda iri kundya yarahanijyaga nta no kurya none bise nakumva bise n'ibicororotse nahita mbwira uyu mugabo ati rero genda ujya kunzanira pizza babyuka ibuyire oya iyo mbivuze njya numva agize umujinya kubera kubera hari umwanya wanjye natakaje amayesanse nakubitaga nirukanka njya mu masoko hari telefone nahamagazaga ndi kubabwira ati muhorere bitandaje hari amafaranga nishuraga ngiye kubizana mu bintu biri kumubabaza uyu mugabo ajya muzima oya ntabwo byabura kukuba mbese ko ntabiriye nyine rata murumva ibise byanjye byabaga nk'ibicororotse nkumva nshaka icyo kurya nk'umuntu nyine utararya noneho numvaga hari n'ibintu nshaka kurya nagahita mbwira genda unzaniye bagase yakwiruka kuyizana yaba ngezeho agasanga bya bise byamfashe gasubira muri ako gahinda nyine ya baga nkanga kuyirya ikaba yakonje nkumva n'ubundi ntayumva ishaka yaba yangezeho mu kandi kanyambaza ushaka iki nkamubwira ati sinzi impamvu ariko naryaga ibiryo bya roskiroga ahubwo nuko byakugeragaho ugahita wumva ngo biri kunuka oya sinzi impamvu nakundaga ibiryo nkumva mbese wangura biriya biryo bya rosco ibiryo nyine bimeze nka kuriya ubwo nyine igihe cyarageze mu abantu ndabyara mbyara neza ariko nyine bitinze bitinze pe ngira ikibazo ntakaza amaraso menshi urabyibuka bo baranjyana ndabyibuka bari kunjyana haje abaganga benshi haje abaganga bangahe sheri bakujyana bari bane bari bane ariko icyumba nagezemo njye nasanze abaganga benshi umva nkumva umwe ari ku mutwe undi ari ku ruhano ku bitugu undi ari ku maboko avuga noneho njye hano nariryamye gutya mpagaze ntapfuye byagenze numvaga napfuye urumva nta n'umwana nari mfite nkumva napfuye mpagaze ako nari mfite abantu pe bampagaze ndabyibuka mu ruhande rumwe n'ahandi nyine nari natakaje ikibazo cy'amaraso bari no kudoda ibintu nk'ibyo urumva ngire nanjye ntazi ahantu ndi noneho ndanagenda ndanakonja ndabyibuka ndagenda konja banyongera amaraso banshira mu kintu nk'iki gishashe hari icyo ariko kiri kugira kinshushe ibyo bintu nyine ngenda byibuka byose sinanize ahantu umwana ari aho nazanzamukiye nyine nibuka ko nari mfite umwana ndabaza umwana arihe uzi ukuntu abaganga nabateye munyereka aho umwana wanjye ari ariko icyo gihe nta mwana nakwibukaga reka da uba wibuka umwana gusa haba ari ukunyibuka niyo bazi bakunzanira bakabaza ati yitwa nde ntabwo nari kumumenya nta gikoni nabatesheje umutwe ariko nyina ameze ute nyina unameze neza ngo ni ukumurindira akaruhuka amasaha abiri umwana ntabwo ari kumara amasaha abiri atararye muzane amata tuguhe ubundi saa pe yari ayitagamo amata oya
babanje kumbwira ngo bazana amata nyuma, noneho bakajya bavuga ngo uraje ngo uramara isaha imwe, amasaha abiri, noneho umwana akarira bakavuga ngo nta kibazo ngo umwana yamara amasaha atandatu atariye, Atararya. shabanza n'impamvu yadaze ariyo nzara. Uzi ko umwana kuvuga akamara amasaha, nibuka amasaha atatu yamaze atararya, wana no karira nk'agakubita urutoki kagatuza Ukagafuta urutoki mu kakarurya. kanwa kagatuza Ntukiri kw'Imana. ikarahora kiyo nagahaga urutoki Ese nta tuti wari kakonka ngo ufite ngo ugahereze? eh, Nta tuti wari ufite? abyo nibuka Cacerura igipupe ngo unyumvire. igikapu ivarisi nabaye zahira, ariko nararwozaga neza kagacubika. N'agatwe kameze gutya kataraba neza, Katarabumbana. Niyo mpamvu yazanye agatwe kameze nk'akawe. Mfite umutwe mwiza cyane, Oya, ntabwo meze mwiza, ari mwiza nawe, ntabwo bawuhombanyije. uzi uru ruhande rwanjye ko Ntabwo barwita barubumbye neza shiri. Nabiga umutwe ntabwo bumba, se bawubumbye. n'inkono bagumbaga. Ese abazungu ko batatubwira ngo tuyibumbe we? Ntabyo Bikize batubwira. Uyu abumbe mwana bikize. avutse ntabwo umutwe ugenda wisubiranya, ariko nese nkabi ntiwagarutse. Waragarutse. Ubwo yaratamwe abantu umwe ntabwo. Abarye babumba bakawuhengeka. Naje kuva nyine aho hantu banzanira umwana nyine, banjyana mu cyumba papa yari arimo. Murumva nyine kuba ntarahasize ubuzima, mu by'ukuri nari nagiye kuba ntarahasize ubuzima ni Imana nyine. Buriya hari ahantu, ni ahantu umuntu agera nyine ntabwo ubuzi kuri bugaruke. Ni ukuri ntabwo ubuzi kuri bugaruke. Yego, dutwita tubikunze tunabishaka, tukajya no kubyara, mbese uba wumva kuri buze, ariko iyo hageze buriya buri ivu ubona uri bupfe. Mbona nyine nta buzima. Sasa buriya buribwe tubugereranyije twongere tubwine tubisubire. Ntabwo bingana ko umuntu yajya kujomba agashinge. Kujomba agashinge. Kuko niba ubonye urushinge njya mbona umeze ngo atangira kureba nk'umujura. Shashiri ye, buriya buribwe nta kintu wabugereranya nacyo, ntacyo pe, nta na kimwe. Mbona rimwe na rimwe abagore mukabya kubera twe tutagira ibise nyine mukabishyira ku rundi rwego, ese niba nta kintu wabona ubigereranya ihorere. Tuvuge urugero nk'umuntu ariko kuno shaka cyangwa akajya afata agashinge kakujomba, urumva ni uburibwe butandukanye. Harya bakukwikije igo ryari, cyangwa wari gutaka amenyo barakuntu ririya ryinyo ryakuryaga? Ubikube, wongere ubikube, ubikube, uba wapfuye. Rero ubundi harye ehe, ubu rero uranshubije ikibazo cyongere gishubije. Ubu ikibazo gishubije, arabyo nakubaza. Amenyo uzi ukuntu yakuryaga? Yakurya gute? Arakurya ukumva umuntu muzima wundi ukwegereye wamwirukana akakuva iruhande. Usiga ukaribwa wegira, ubwo hari n'igihe zikurya nuwo kubera umwana ari hariya ukavuga sitataka, ariko nk'iyo umwana atari hano, ndibuka igihe cyagiye bwa mbere bari bankuye nta mwana uri hano, hano mu nzu narabiraga n'igihe kiri kago kajya ajya ngo kandi cya papa be yarwaye arahinda agahindagara agahindagara erigo ujye ugira agiye gupfa, ariko se narwaye aramenyo gusa ntajya arwara aramenyo ntamenyo, ariko njye bibaza ibyo bise none ibyo bise wabonaga njye ntihanganye nk'umugore wari kuribwa byabise byaramvuruze ndaza, ariko nawe niba ari uko niba uwo ndwaye iyo uri kubise urantuka ukantukuza aba yifata nabi ko mfimbere n'undi niwo wabiteye. Avuga ati se ibi by'ibirwaye imyaka ingahe? Ese se warantereye inda inda kubera iki? We muzi papa biko impamvu namutukaga ibise byari bikunze. Hageze igihe nshaka icyo uwo muti nshaka urwo rushinge kugira ngo ngabanyirize ibise. Uzi impamvu nagututse? Uyu mugabo aranyegera aranshima bushari ngo ihangane ngo hasigaye kangahe, nawe nafungutse niba ari kane kandi ari kumwe, ndafunguka kangahe?
umunani hubu none aza kumbwira ngo ihangane nari nategereje iminsi hafi ibiri narigenze none ndababwira ati rero muzane icyo gishinge mu kintere nyine ngo cyari kubunga abanyiriza uburibwe uyu araza kunyunama hanyishimishwaho ari kumbwira uburyo ngo ntagomba kurufata umva uburibwe ndimo ntabwo nari kumushyiramo ngo ngwino wumve nta nubwo twari kugabana nta umva yanteye umujinya mw'abantu nsibyo ngo mbeshe yanteye umujinya aho ngaho ndamuhurudukana ndamubwira ati sohoka ati nanjye simba nanjye mubere ibamba tunsohoye kandi ndamubwira sohoka nyine urumva icyo twapfuye ni urwo rushinge ngo wa mugome we n'ubundi ni wowe wabiteye ibyo ni kumubwira iyo noneho bikagufata ngo noneho wagira akuka nakubwiraga niwe wabiteye nzajya kuva kuvamira mushyitsi ngo nanjye nkajya aho gaseka nkajya aho gaseka nkifatira videwo utwara igihe yasekaga papa biwe yarasekaga uyu mugabo we sinzi ukuntu ameze yarasekaga nawe yaseka ariko aragenda arangiza n'umwe sohoka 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 natabi ngiye kubona akiza nyine icyo gihe mubyara ari kuzana ari mfite ubwenge nangwa se bajyanye n'ubundi mfite ubwenge ntabwo ari kubona nataye ubwenge ubwo nari natakaje amaraso menshi hari bari no kunyihuta nabanza nari nagize icyo kibazo cyo kubura amaraso rero narumvaga numvaga nyine nkumva ndi umuntu wacitse intege gusa nazezengeye ariko abi nkimubona nyine nararize ntabwo ati disi nguyu baranamumpaye sinabanje kumusuhuza bantwara namusuhuje rero iyo myaka irindwi bisa nk'aho ejo papa biba ari kumbwira ngo ngo nari ndi ku bise bise biriya ni bise birasa ngo birasa ntabwo ari ibise arye wari wataye umutwe urarira nza kuguhoza nari nataye umutwe ndarira nibutse ibise nanyuzemo ndarira ndize uyu mugabo araza arambwira ati ni ibise n'ubundi usubiye ku bise wa mugore we ihangane arampoza n'ubundi nk'uko yampojeje ati ndahora rumva mpoze ndavuga ati oke ubu ngubu rero ndabyaye ubu rero nabyaye niyo mpamvu turi no kwiyakira ubwo bw'ubuzima bwa abu uburyo twabunyuzemo imyaka irindwi ikaba ishize bombo club turi kumwe imana ikidutije ubuzima kandi tuyishimira buri kimwe cyose kandi turacyanayishimira reka tubwire tubwire abana basuzugura ababyeyi abana nyine dusuzugura ababyeyi bacu urumva kubera ko wenda nkanjye ni urugero ngiye nkimara kubyara nyine nkanjye nkimara nko kubyara numvaga umuntu wa mbere nshaka kureba ari mama wanjye urumva nkumva nshaka kureba mama nkumva namusaba imbabazi nkumva barira ibintu byose nakoze bitewe n'ukuntu nari ntekereje uburibwe nciyemo mbonye mfite umwana none umwana wanjye akarira abi yarariraga na nijoro yarira nijoro nanjye ngahaguruka nkiririra uyu akahamagara mama we ati yawe nagize impinja ebyiri mu nzu ngwino urebe rero icyo gihe natekerezaga uburyo njyewe ntabwo naryamaga umwana ararize sinzi ikintu kiri kumuriza uri kumva nkabona ni akana gato gateye impuhwe gateye imbabazi nyine nkumva birambabaje nanjye ubwo nkajyaho rero nkarira rero nk'igihe ngiye mbyara ntakubeshe nyine nicyo gihe umenya agaciro ka mama wawe ubundi utarabyara ubuze agaciro ka mama wawe ahubwo ntabwo nzi ku ruhande rw'abagabo ku bagore iyo utarabyara nawe niyo waba waranashatse ntabwo wamenya agaciro ka mama wawe utageze hari ahantu nyine ngo uhagere waba ukazi ntabwo mvuze ko utaba ukazi ariko iyo wabyaye ukareba ukuntu umwana avuna nk'uko gutwita kumurera akarinda akura nangwa se anashaka nubwo aba ashatse n'ubundi hari igihe aba akiri umwana akina kuvuna nangwa se ukinabona nyine uracyarera icyo gihe umenya agaciro kamuhawe kubera ko nkanjye natekereje impamvu n'umvuga mama ariwe nshaka kumvana na musore mbabazi yewe mbabarire n'ibi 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 nyine natekereje uburyo
uburyo yambyayemo noneho no mu buzima bugoye mu buzima bubi aho wasanga umubyeyi ntiyagutaye yagumije aguhagararaho mubana na mu buzima bubi arakurera arakurera mpaka ukuze arumva ngaho ababyeyi b'iwacu bajyaga guhinga yahetse isuka ku mugongo nangwa yikoreye n'ibintu ku mutwe araguhetse uri kumusobera uri kumukorera ibikimukoreye ibintu byinshi naho hano turi kubambika amapampa ntabwo tuzi kumesa ibyo byahi ntituzi kumesa iyo myenda y'abana ni amamashini ari kumesa urumva Njye narabimeshe sha ndi umwana w'imfura narabimeshe warabimeshe kopwa n'umuriro narabimeshe rero urumva abakibimesa ni ukuri mukomeze mukomeze mwihangane mwihangane twahise rero twari tugeze ahantu turi kuvuga ababyeyi bacu ukuntu nyine baraba agaciro nyine tuba tubafitiye nangwe iyo wabyaye uba wumva nyine wakunze umubyeyi wawe nyine cyane birenze hari uko navuga wamukunda umukunda ariko ubyumva neza nyine wageze muri kiriya gihe njye ku bwanjye niko mbyumva na niyo mpamvu hari umubyeyi akubwira turakabyara uzapfuta umuntu ugututse ngo uzapfuta bye abakwanze uzapfuta abyaye bakubwiye nyine uzapfuta abyaye nyine ukenyuke abakwanze nyine abanakwanze abakwanze se mva ntaba sha ashaka kugira uzaheke n'iki ese abagukunze nyine ni ukuvuga ni nk'ababonye uburozi ntabwo ugacaho Abi wanjye rero uyu munsi twizihije isabukuru ye nababwira urwo rugendo twanyuzemo rutari rworoshe nagiye mvuga mu mpine uyu mugabo impamvu ntacyo yavuga ntabyo azi ntagazi inda kuryana Oya ndabizi kandi yarakuryaga pare none se gute ntabwo ari wowe ndabizi yaryaga sheri yarandyaga yarandyaga wajya kuko avuga agahu ko ari ku wundi karahanduye none se jye sinabwiriwe nka burara umva ikibazo ari wigeze kuzana ubona ngo ndi kurya yarabwiriwe araburara igihe wari ufite ibise nyine wigeze ubona ndya wazanaga pizza wayanga ngiri kumuka ugahita ngiri uyirya ari ugahita uyirya shashashasha wazana paka wabona nda yanze ugahita ukarya amafaranga nyatayeho se ndajya kuyita nyiteri ukarya ajya ukavonyora njyewe ndi kubise sha urukunyumva data mwumve mbabwire kuri abi wanjye nawe turiho ni umunsi we umunsi w'amavuko cyambere nyine twashima imana turacyanayishimira ariko nanone icyo nabwira abi isabukuru nziza nyine y'amavuko turagukunda nawe se nyine ndagukunda ku giti cyanjye kuko ningira kwivugira ubungubu ntabwo ngiye kuvugira umugabo ivugire vuba nanjye nivugire turagukunda nyine wowe uko nande se kuri kwivugira njye na Aiden Aiden nawe ni njye wamubyaye njye na Aiden turagukunda ukomeze ukure nyine uri umukobwa mwiza ushimwa ubu n'Imana nkuyemo wasanga afite undi papa we ushimwa n'Imana ushimwa n'abantu kandi nawe ukure umukobwa mwiza ukunda Imana uzakunde n'abantu kuri abantu nyine uzandagaze so na nyoko urikumva so papa wa gahinda afite aho ya none se nka bira biba byaduciye intege ari utekereza ukavuga ati ndi kurera ndi kuvunika uyu mwana ndi kurera azanyandagaza nabwirabi nyine ukomeze no kuri nyine witeka akomeza kurinde kandi natwe witeka turinde akomeze kuduha imbaraga nyine papa wawe zo kukurera nyine ibyo ukeneye nk'umwana tujye tubiguha buriya ni byiza ikintu umwana akeneye cyangwa yifuje ubona ufite ubushobozi ukakimuha aba ari ishimwe rikomeye nanone ntabyumva cyane kuba hari umubyeyi ufite umwana usanga no kubona ibyo kugira mugaburire rero ikibazo Iyo bigeze aha birababaje birababaje kubera ko iyo urebye uburyo ukunda umwana wawe noneho uzi ko ari buburare cyangwa se wenda ari bubwirirwe ubwacyo ni igikomere hari urugero umwana ageraho wenda nubwo tutavuga ati ni umwana ufite imyaka ingahe umwana buriya w'imyaka 16 ushobora no kuba watekereza ati wenda ajya no mu bana b'inshuti ze ajyeyo Ajya arye kurya ariko iyo biri munsi y'uwo umwana mwana mutoya mutoya
utabasha kumenya biba bigoye. Rimwe na rimwe ushobora kwiretrovayize n'ingeso mbi kandi bitari ngombwa uretse n'ingeso bitewe mbi n'ubuzima. n'uwo mubyeyi buri umutekereza urumva aramufata icyo ibyo Banezi aho ho n'abantu ni bose. ahandi. Ubu turi mu kiganiro cya Abi, ibyo byose impamvu tubivuzeho turabizi ko bibaho, niba bitaratubayeho byabaye ku bacu hari n'abandi biri Cyangwa kunyuramo. hari na bizanababaho ntawamenya. Icyo twasaba dusaba Imana nyine ni uko twese ya ubundi Imana ugiye kuyisaba wayisaba ikintu cya mbere ikureho iki si Inzara. inzara. Buri inzara ni mbi mwa Inzara bantu mwe, n'intambara ubundi birajyana. inzara n'urupfu, Eh? inzara n'urupfu. Na ko hari igihe uruhuka ruhuka avuga ati iyo nze ko naripfiriye ntabwo naba nduha. Oyasi Sha ariko asha dawa ya urupfu ruragatsindwa, ruragatsindwa. Inzara Ah. n'urupfu, inzara n'urupfu ikabikuraho nyine, isi yose ikabaho. Urumva nta Ariko rupfu rwanyu, hose babaho hari amahoro, urupfu njye mbona abantu ari babaho ikintu bose cyiza. bari kurya bameze neza. Njye mbona urupfu ari ikintu cyiza ku ruhande rumwe. Shasha rewa ya None se hari igihe hano tuvuga urugero ushobora kumara iminsi irindwi unaniwe, kubyuka unaniwe, sometimes ukumva ubuzima urabwanze, si byo? Ubaga ubuhaza, Ubuhaza. Mbasha. Ubuhaza ni ukuri. Hari urupfu. Ubuhaza. Nyogokuru wanjye yatashye afite imyaka 100 na Uyu rupfu ahubwo ndabyibuka ko iki kibazo ni ukumenya se nipfa koko ryazuka bavuga rizabaho cyangwa bizaba bizagenda birangiye. gute. Ariko arimo kuvuga ngo koko hazabaho kuzuka nk'uko twe tubyemera, urupfu byaba ari byiza rwaba ari rwiza, ubwo kumenya ngo urapfa gute, icyo kibazo kumenya ngo urapfa cha gute. urwopfu turi nanoretse Ariko uraruhuka, uruhuka ama stress, uruhuka gutongana, uruhuka byinshi. Ariko nk'iyo ufite abana batoya, urupfu ruragatsindwa. Wowe wumva ukeneye kwirerera abana bawe bagakura, wenda ukareba n'abo buzukuru. Icyo gihe iyo ugiye ugenda wishimye. Aya, nta muntu ugenda hari ahantu yishimye. Aho ugenda wishimye. Ntawe shiri ni ukuri. Ni ubwo nyogokuru wanjye yagiye afite imyaka ingahe, ariko n'ubu ngubu hari ukuntu njya nshushanya agafoto ke kumva byari kuba ariko byiza. Yari yishimye aya ubajije ntakwishimye we yumvaga yashaka kwigendera. Ni ukuri yari aho kugira ngo nzagere handi mbanjyana muri ya nzu abantu bavugana ngo ubutaha bujye buza kunyoza kano bereye sekuru kakaza kukoza hari ikibazo se kakogeje kagutobato bagiye zicireho. Ntacyo bitwaye bari kugufasha. Ngaho kaba gakobwa, kaba gahungu, kaba gaki. Mbese abakuze hari ahantu abahazi ntacyabatayobewe kuko hari ntabwo tuvuge bino bigo usanga dufasha baba bana ntabwo bashiramo umwana uri munsi y'imyaka 18 ntabwo yemerewe kuza koza. Ariko urugero nawe nubwo wagiyeyo wari ufite urugero rwo kuvuga atakose musaza wameze ati mese nk'umugabo wa kanyenye agahengereza agacekinga nkareba bimeze neza oy buriya iriya myaka iyo wayigeze ukitangirana utarungurutswe utaduragije abari sawa. Ariko guys, ibyo twabibutsaga abantu baje ni mubashe kumva kino kiganiro mugifite amahirwe yo kuba mufite ababyeyi, ni impamo y'Imana, mujye mububaha, mujye mubaha agaciro. Ariko twebwe ku ruhande rwacu nk'uko twabwira umwana wacu, turasaba Imana izadufashe, izadukurize umwana wacu, iduhe ubwenge bwo kumurera kandi iduhe n'ubwenge bwo kumukundisha abandi, kuko nanone ntabwo yakwibana, akeneye gukundwa n'abandi bantu batari twebwe. Urukundo rwacu rukenewe ho urukundo rw'abantu, urukundo rw'abantu rufatikanyije n'urukundo rw'Imana. Umwana wacu akeneye Imana kuruta ibindi byose, nicyo twamwifuriza. Ariko guys, namwe abakunzi bacu ba Abiden Show turabasaba ko mwakomeza kudukunda, mukadukundira abana, mukadukundira uko turi, byaba byiza. Tunabibifuriza nyine kugira namwe ibyiza byiza ya so guys, mudukore subscribe kuri Abiden Show. Hari abantu bajya bambaza ngo gukora subscribing ngo turabivuga nyine ngo bo bakumva ko barebye video baba babikoze,
ariko ntago ari uko biri. Iyo wakoze subscribe ubikora rimwe, ntago wongera kubikora. Muri telefone yawe urabibona ko hari harimo ahantu hari akazogera. akazogera, wahakanze hatari umukara. Iyo hari umukara cyane uba utarakora subscribe, uba ukeneye kuhakanda. Share nyine kuyisharinga. Ufata ya linki ukayishyira kuri stati yawe, kuri rwo nyine ufata video ukayishyira kuri stati. Hari nk'abantu bawe bashuti bawe tudafite batatuzi bashobora kuyibona, cyangwa se niyo baba basanzwe batuzi batubona, ariko iyo ushyizeho video bakabona video ya Bidensho yaje, icyo gihe nabo bakandaho bakareba. Rero natwe ikidushimisha ni uko dukora video tukabona ko yarebwe, Ubona tugatera ko plaje uko biri. mwayikunze, tukabona ko mwayiteye mu komanteri. Rero mukomeze mudushyigikire, mukomeze mubane n'aba Abideni Show. Mukomeze mudukoreshe subscribe, mulikinge, musharinge, guys. Turabakunda nyine. Mama Abina, Papa Abina, akagaruka. Cyane. Niba hari igitekerezo, naho ikibazo ushaka kubaza, ujye muri komanteri, tubwire. Ujye muri komentari tubwire, turi kumwe nyine, tuzaza tugusubize. Twe tujya tugerageza gusubiza abakunzi bacu Hari bose. uwambwiye ngo ntabwo njya musubiza. Ariko ndaje nzagusubiza vuba. Turabasubiza, ntabwo twirengagiza ibyo muba mwanditse, turabibona. Ibyo muba mwasabye tukabishyira ku murongo igihe runaka tukabikora. Guys, Yewe, bye bye. mama baranshishikesheje. Bye Ceceka, ceceka. bye. Ceceka ngo nanga nguhondore iki gicupa cyo mu mutwe. Nahibye. Nakumena, ukosa ndaza umutwe we. Kafurobo. Ashawe.